hafata umugore hagafata umupanga gatema. Yesu we, hagatema umuntu bararanye mu buriri bumwe, hakazana gatemagura hagatema nk'utema insina. Hagatema. Ikintu kimbabaza, Bibiliya yaravuze ngo ibyo nimubona bibaye muzararame, ariko sha abantu ntibari kurarama. Abantu bari kwirebera iburasirazuba, abandi bari kwirebera iburengerazuba, abandi bari kwirebera mu majyepfo, abandi barirebera mu majyaruguru, abandi barirebera ikuzimu. Kurarama, reka da, kurarama kuri gushira mu bantu, kandi mu kurarama niho hari igisubizo. Mbabwije ukuri, umuntu akakwica akagerekaho no kuguca.